Oya mudugu, nibazice rwose. Dore bariya ni abana banjye. Twe twanyuraga mu mitana tukiyereka abatarazi. Dore nguyu Uyu yabuze ni ubwenge. Umuhungu se twamubonyera ari munsi ya cya gitari ari kunywa itabi. Twarakubonye. Mu nda yazivana n'izina rya Mungu kubitirwa mu materaniro. Amateraniro ni inama. Uko byatangiye. Amasisi abiri harasinda icyo n'icyapa hariya sinamiri. Tubona twageze twari tugenda. Tugenda tujye kuhareba. Ariko ureba igihe twagendeye. Ibanza ari hariya minota bageze. Ahagiye nama tugiyemo ni ibi. Ngo niyo kurwanya ibiyobyabwenge da. Yego, kubona babicikaho. Twahageze. Zinduka sindi zinduka. Saa 2. Saa 2. Ariko kanze katurebe. Bo. Nakoze kuzinduka. Mwese murazi icatumye igitumye twese duteraniye hamwe. Twese turakizi. Murakizi? Gusa tuzi ibiki mutubwire da, ntabyo tuzi. Bo, badamu rero, ikintu kiduteranije ahangaha ni ikintu kijyanye ni gahunda ya leta. Twasanze umurenge wacu wa Rukero ari ahantu hakugwa inzoga z'ingorano nyinshi, sibyo? Zimwe nta nubwo nzi amazina, ariko hano mfite amazina nanditse, umurenge wanyohereje ngo ni amazina atazwi, inzoga zitazwi cyane, sibyo? Hari iyitwa imbutabuta, inzoga murayizi? Bo, hari iyindi nzoga yitwa urubyutsi. Urubyutsi muraruzi? Oya muyobo. Mbo, hari n'izindi z'amoko ndazi, za kanyanga n'iki byose, sibyo? Mbo, twaje gusanga muri uyu murenge wacu harimo n'ibintu by'amatabi, urumogi, harimo za kakoyine. Kokayine ndakeka muzizi nazo, urumogi rw'ifu. Harimo za zindi ntabwo tuzi aho zituruka. Kuba twegereye umupaka ntabwo bivuze ngo tunywe ibintu z'ibiyobyabwenge, sibyo? Mbo, bityo rero nk'abayobozi twararebye dusanga tugomba kubica. Murumva rero nga leta ni guca twabigenjeje, vuga ati tubateranyirize hano, sibyo? Tubabwire ese ni iki gituma mwishora mu biyobyabwenge. Mbese muyobo, ni ukuvuga inzoga bazigwanye, inzoga ziryoha twasanze ba data bazinywa na ba sogokuru, urwagwa mu kurukururaho mu kubera iki? Mbo, ndagira ngo ubwire yuko urwagwa rwari urwa kera. Eee, muyobo, ngo ki? Urwagwa rwari urwa kera. Rwari rwakera se, ubu ngubu ibitoki biri kwera amabuye. Mbo, urakoze cyane, mbo. Niko karyosha kubusha. Urwagwa rwari urwa kera, ariko hari ibindi bintu bavangamo urwagwa n'urwagwa, sibyo? Ariko bimenye ko ari ibitoki kandi ruva mu bitoki. Mudugu, nibazice rwose. Dore bariya ni abana banjye. Basigaye bajya kwa kiduringi ngo bagiye gushakayo ibiteri. Nibazice nanjye ndaziyame, nibazice. Gutyo nibazice birarangiye. Abana bawe basigaye birirwa mu ntuza bajya ku mashuri? Nta mva wabaye wakangaye mwana wa? 81. Weho? 101. Weho? Nabuye. Ngo nyumvire. None se ubwo wambwira ego. Mbo, urakoze ye mukobwa. Mbo, nari nzi yuko mu mudugudu wa Nyindamwa nuki nari nzi yuko abana bakikiga. Qu'est-ce que mbe ndibaza ni gute mutakiga petit? Qu'est-ce we? Nye. Wanzanira bara ku kagari manzi n'abacesha akantu k'akanyafu. Kuri kuvuga ngo uradukubita, ariko urandama itabi. Ubu unywa itabi? Wuno. Uriya muhungu se twamubonyera ari munsi ya cya gitari ari kunywa itabi cyane. Twaramubonye. Pete nta banga te pete ntabwo isabi bro. Wowe turabiganira, abana ntabwo bajya babesha, buriya barakubonye cyangwa wicaye hano. Bo tukiri kuri icyo kibazo cy'ibiyobyabwenge mu murenge, hari ibyo menye, hari n'ibyo narinzi, sibyo? Uvuze ndi kubyumva cyane kabisa, sibyo? Dore nguyu nguyu kanguka sha, dore nguyu nguyu aba yamwege gubyuka, kuko ntabwo n'umugabo wo gusinzira mu rubyiruko, sibyo? Niba uri umusore ufite imyaka ingahe ukajya usinzira mu rubyiruko, ni gute? Qu'est-ce que ni gute utasinzira? Ni gute iterambere ryawe ritagenda hasi, ritagenda pole? Qu'est-ce que yani ibintu mba ndumva wowe igira icyo tubwira nawe. Navuga iki? Mugira abandi bo mubaza. Ntabwo tubaza. Ah, muyobo ngiye kwamba ngiye mwana ngiye sivuri. Mu bwongo nta kintu kirimo, mu mutwe nta kintu kirimo. Qu'est-ce que urubyiruko muve ku biyobyabwenge, mu byumba mbabwira. Uyu yagiye, tusezeye? Wapi. Ntabwo dusezeye. Ariko arababwiye. Atubwiye gute turi mu nama? Navuze ngo umuyobozi mureke ngende mbe nigendeye, uriya twitaza agiye kwihagarika. Kwihagarika? Nyine akumbuye ryari? Akumbuye iki? Urakoze cyane madamu. Buriya wowe uzakurira abategarugori wewe. Qu'est-ce agiye kunywa iki? Agiye akumbuye ryari atabagiye kuri we? Urakoze cyane. Sasa weho nawe uve ku itabi, kuko nawe ushobora kunywa itabi. Wasanga nawe agacangamo gakeya. Niyo mpamvu twabateranyirije. Inama yabereyera. Mudugu. Mukomeje Mbese wa n'utubuye twicaye aha. Ubundi kera twe twanyuraga mu mitana tukiyereka abatanazi. Dore nguyu yabuze Uyu ni ubwenge. Niwe. Ngo ndebe. Ariko sha ni ndege. Sha inzoga munda shaka yazivana izina rya Mungu kubitirwa mu materaniro, amateraniro ni inama yewe.